Yego isi ya mbere nuko nyine murabizi ko habayeho intambara ya mbere y'isi yagiye twigisha byinshi hagiye havumburwa byinshi cyane harimo na football uko mubibona nyine aba n'abakinnyi b'ibyamamare ba Cristiano Ronaldo okay ni ukuvuga ngo football ya uburyo yavumbuwe mu ntambara y'isi ya mbere ubwo Abongereza bari ku rugamba murabizi yuko ikintu gikunzwe cyane kuri iyi si yacu ni football ni wo mukino ukunzwe cyane kurusha indi mikino yose ibaho ku isi uburyo rero football yavumbuwe nagira ngo mbugusobanurire neza ngenda ku cyiciro cya mbere icya kabiri n'icya gatatu ngenda nkubwira uburyo football yavumbuwe football rero kuri iyi si yacu niyo ikunzwe cyane iyi football rero mu ntambara y'isi ya mbere murabizi yuko habaye intambara y'isi ya mbere intambara y'isi ya kabiri n'indi ya Armageddon irimo kugenda itutumba ariko iyo ntambara ya Armageddon yo tuzaba tuyivuga mu biganiro wenda bizakurikiraho intambara ya Armageddon nayo izahuza isi yose okay Reka rero nkomeze mbabwire rero uburyo football murabona hari abakinnyi bashyiri imbere kuri taburo murimo kubona abo bakinnyi babiri b'abastari ariko nubwo mubafana mugomba kumenya ibyo bakora ibyo bakina ese byaturutse hehe byagenze gute mu ntambara y'isi ya mbere rero uburyo football yavumbuwe Abongereza bari ku rugamba barimo kurwana n'abanzi umwe mu basirikare yaciye umutwe w'umwanzi atangira kukina agenda akubita ishoti umutwe w'umuntu uko akomeza gukubita ishoti umutwe w'umuntu n'abagenzi be babaraje batangira kugenda bakina bakubita umutwe w'umuntu batera ishoti yumva arabikunze yumva ni ibintu byiza cyane abonye ko ari byiza yumva biramushimishije cyane n'abagenzi be baraza umutwe batangira gukina umutwe w'umwanzi batangira kugenda bakina umutwe babonana agakino keza umwe mu bari bahari avuga ati reka tubanga ariko ikindi kintu kitari umutwe w'umuntu babagiye kubabanga bafata ibiriri babangamo karere nyine batangira gukina bafata ibishashi batangira kubibanga nabyo batangira kugenda babikina umwe aravuga ati so wafata chambrier akayihagana akayikina undi nawe ati so wafata chambrier akayihaga inyuma agashyiraho ikintu kimeze nk'uruhu barabikora gutyo batangira kugenda babikora bageraho bakora baro na bugingo n'ubu ubu umukino wa football urakunzwe cyane ku isi ariko nagira ngo ukurikiye ibiganiro byacu umenye uburyo football yaje ku isi n'uburyo Abongereza bayivumbuye mu ntambara y'isi ya mbere Abongereza nibo bayivumbuye ni ibintu byiza rero Abongereza bavumbuye football kandi football ni nziza cyane mujye muyikina kuko football ariyo itanga ibyishimo n'umunezero niyo mpamvu nagusobanurira uburyo football ku isi yahageze kandi akaba ari football nziza cyane abantu benshi bakaba bayikunze Abenshi rero bagendaga bambwira ngo amateka y'umwami urabizi yuko umwami hari umwami bitaga Belushazari wategetse Babuloni wakoze ibyangwa n'Uwiteka akangiza ibyo mu rusengero by'Imana nyine by'i Yerusalemu murabizi yuko bagiye kwa Hezekiya bakahanyaga umwami w'i Babuloni Nebukadinezari akabinyaga akabijyana Babuloni akanyagayo n'abahungu ba Yesaya nabakabajyana Babuloni bakaba bacakara bagakora imirimo mbese ari abacakara nawe urabizi uko abacakara ba kera bafatwaga nyine ubwo rero Nebukadinezari yamajije kuhagotara hasenya njyana abahungu ba Hezekiya bajyana Babuloni murabizi yuko ibyo uwo Nebukadinezari nyine ibyabaye yatwaye abana babandara bajyana i Babuloni nuko bageze i Babuloni uyu mwami rero akomeza gukora ibyangwa n'amaso Imana irarakara ni ukuvuga ngo hano i Babuloni habaga ibigirwamana byinshi cyane bituma aba bahungu ba Hezekiya bitandukanya n'abantu b'i Babuloni bakavuga ati mwebwe izo nyama muba mwaterekereje twe ntago tuzirya tuzajya twirira ibishyimbo gusa ubwo harimo Danyeli n'aba bahungu bandi bagiye bahindurira amazina iyo tuvuga
Berushezari ni izina baba bahinduye tukavuga arabitwaga bazariya ariko wenda reka tuvuge wenda amazina abantu bakunze kumenyera Sadurake Mishake na Abidenego ariko yo namazina y'ibigirwamana Sadurake ni izina ry'ibigirwamana Abidenego ni izina ry'ibigirwamana Sadurake Mishake Abidenego okay reka wenda na Daniel ari kukundwa n'Uwiteka ariko wenda reka dukomeze wenda nashakaga kukwereka yuko uyu mwami wagiye akagota Yerusalemu akahasenya Nebukadinezari ya afite n'umuhungu bita Berushezari wamusimbuye ku ngoma Nebukadinezari yakoze ibyangwa n'Uwiteka kugezaho ijambo ryaviriye mu ijuru riraza kuri Nebukadinezari ati wowe Nebukadinezari ugiye kugenda mu ishyamba urishe nk'inyamaswa nuko Nebukadinezari aragenda mu ishyamba arisha nk'inyamaswa ibi intoki zihinduka nk'izinyamaswa imisatsi iba nk'inyamaswa atangira kumera ubwoya ku maguru aba nk'inyamaswa akazajya arisha nk'uko inyamaswa zirisha ibyo byabaye kuri Nebukadinezari rero ari mu ishyamba yumva ijwi riturutse mu ijuru rivuga riti yewe Nebukadinezari acyumva ijwi riturutse mu ijuru rimuhamagara aravuga ati ninde mwami ngo nkukorere umva no kuvuga ngo Nebukadinezari acyumva ijwi rivuye mu ijuru amenya ko mu ijuru hari imana ubundi mbere ntago yarazi ko mu ijuru hari imana yisengeraga bira bigirwamana by'ibaburoni hari ibigirwamana byatangaga umugisha hari ibigirwamana byatangaga urubyaro hari ibigirwamana by'intambara hari ibigirwamana byatangaga imvura mbese yiberaga ibaburoni nyine mu murwa w'ibyaha ariko akiri mu ishyamba arimo kurisha yumva ijwi mu ijuru noneho ahita avuga ati ngo noneho menye ko mu ijuru hari imana akimara kubimenya imana iramubwira uti kuko umenye ko mu ijuru hari imana isubirire mu bwami bwawe urasanga hari ibaburoni aho wategekaga nta wagusimbuye isubirire mu bwami bwawe wongere utegeke wongere usubire mu bwami bwawe naraburinze nta muntu wagiye ku ngoma muri buriya bwami bwawe Nebukadinezari rero yahise akomeza yigira mu bwami bwasanga asanga ubwami bwe buracyahari akomeza kuyobora nuko ngaza kurota inzozi zikomeye cyane arota inzozi zimuhagari ku mutima abona igishushanyo kinini kimeze nk'umuntu icyo gishushanyo Nebukadinezari akikibona yanze kwirirwa agisobanurira abapfumu n'abakonikoni n'abanyabwenge b'ibwami yanga kwirirwa bibasobanurira urumva aravuga ati koko nimba muri abapfumu mukaba muri abakonikoni ngaho nimumbwire inzozi narose icyo gishushanyo kinini rero yarose Nebukadinezari cyamuhagarikishije umutima yashya ubwoba cyane kubera icyo gishushanyo kinini yarose kandi rero n'icyo gishushanyo kinini yarose yabonye ari urushushanyo runini cyane rw'umuntu ruteye ubwoba ngo nuko abona urubuye runini cyane rutigeze ruturwa n'intoki z'umuntu urwo rubuye runini ruramanuka rusenya igishushanyo igishushanyo kirashwanyagurika gihinduka ivu nuko Nebukadinezari bimutera ubwoba abwira abapfumu yanga kwirirwa babwira inzozi ya rose arabwira ati ngaho nimba muri abapfumu abahanga ngaho nimunsobanurire ibyiza inzozi abapfumu baramubwira bati basi tubwira akantu gatoya kuri izo nzozi wa rose Nebukadinezari arabihora arabwira ati ahubwo nimba muri abahanga nimo arababwira ati njyewe inzozi na rose nazibagiwe niko Nebukadinezari yarababwiye ati ngaho nimumbwira inzozi na rose kuko inzozi na rose njyewe nazibagiwe kandi Nebukadinezari we yarazizi nuko we yagira ngo arebe koko kaba bapfumu koko ari abahanga ariko apfuma akamubwira ati watuba bari ukatubwira akantu gatoya wibuka Nebukadinezari ati wapi ntago nyibuka Nebukadinezari yashakaga kureba ubuhanga bw'abo bapfumu Nebukadinezari
ahubwo ashyiraho itegeko ry'uko bashaka abapfumu, abanyabwenge, abashitsi, abakonikoni, abanyemaji, bose ngo baze basobanure n'ibibananira bice abarimbure. Ashyiraho itegeko y'uko rwose bari bupfe kuko nta kintu bari bamaze ibwami. Urabizi yuko uyu Nebukadinezari tuvurwa, uyu Nebukadinezari tuvuga yabonekewe n'Imana ari mu ishyamba, Imana yamubwira ati ngasubira ku ngoma yawe iracyariho nta wagusimbuye. Yarazi Imana yo mu ijuru ibyo ikora n'ubuyo igira gute n'ubuyo igisubiza. Nuko rero habaho ikubagaho bashaka abanyabwenge, baba abanyabwenge, abapfuma, bakoniko n'abashitsi, abanyemaji, mbese abatambyi ba Bare na bashera, bose bazi imbere y'umwami birabananira. Nuko umwami aravuga ati kubera bibananiye rero ngiye kubica mbavaneho. Nuko rero arababwira ati mwebwe abanyabwenge, aba abanyabwenge b'i Babuloni, yaba n'abanyabwenge b'i Yerusalemu, yaba n'abanyabwenge b'abacakara, bose ndabica. Nuko babikoza Danyeli, bamubwira yuko abanyabwenge bose bagiye gupfa n'abapfumu n'abakonikoni bose bagiye gupfa. Noneho rero bamaje kubibwira Danyeli, Danyeli arababwira ati mugende mubwire umwami, munjyane imbere y'umwami. Nuko ageze imbere y'umwami, umwami aramubwira ati se nawe uje kunsobanura inzozi. Nuko Danyeli aramwitegereza amenye iby'umwami tekereza. Iyo uri umuhanuzi ufite ubwenge w'umuhanga, witegereza umwami ukamenya icyo agira gute, icyo atekereza. N'umuhanuzi w'umunyabwenge nawe yitegereza umuntu akamenya icyo atekereza. Uwo Nebukadinezari rero ibyo yatekerezaga yari yahishe abanyabwenge ibyo yarose, agira ngo arebe koko ko ari abanyabwenge bazi kumenya ibyo yarose. Danyeli aramubwira ngo ndakwinginze mwami, mpa iminsi itatu, nyuma y'iminsi itatu nzaza nkubwira ibyo utekereza wa we Nebukadinezari. Nzaza nkubwira ikariso wambaye, nkubwira ibyo wariye umwaka utaha, nkubwira ibyo ibyakubayeho, nkubwire n'abo wagiriye nabi n'abo wishe, byose nzabikubwira, nkubwire n'ibyo warose byose, nkubwire n'ibyo utekereza gukora biri imbere. Akibivuga gutyo umwami aramubwira ati ntari bi iminsi itatu ndayiguhaye, uzaza umbwire ibyambayeho, kandi nutabimbwira n'ubundi wowe n'umuryango wawe n'ubwoko bwanyu bwose buzarimbuka. Okay, Danyeli aragenda arasenga yinginga Imana, arara amajoro. Muri iyo minsi itatu afata agahe ko kwiyiriza, buriya kwiyiriza ubasha kubona ibyo abandi batabona, ariko kwirinda kugira ngo udapfa iyo wiyiriza, ari benshi bagiye biyiriza barapfa. Okay, afata iminsi itatu rero ariyiriza, ninjoro Imana imubonekera mu nzozi iramubwira uti dore inzozi Nebukadinezari yarose. Buriya Nebukadinezari yarose urushushanyo runini cyane rw'umuntu, urwo rushushanyo runini rumuhagari ku mutima, urwo rushushanyo runini akimara kubururota yahise abona yaro urwo rushushanyo runini yagiye kubona abona n'ibuye rinini cyane ritarituwe n'intoki y'umuntu, urwo rubuye runini cyane ruraza rukubita cya gishushanyo, igishushanyo kirasenyuka gihinduka ivu. Nuko n'iryo buye rinini naryo rirakura riba rinini, naryo rikwira isi yose. Murabizi ko ubwami bwa Nebukadinezari bwategekaga isi yose, bwari ubwami bwa empire, bwari ubwami bwategekaga isi yose. Nuko Nebukadinezari nyine yarose urushushanyo runini rw'umuntu, urwo rushushanyo runini yagiye kubona abona urubuye runini rumanutse mu ijuru rutarekuwe n'intoki z'umuntu cyangwa rutagize n'undi rusunika, rukubita cya gishushanyo ruhinduka ivu. Noneho ikisetsa ngo icyo kibuye kinini cyahise gikura cyane gikwira isi yose, Nebukadinezari bimutera ubwoba. Nuko Imana ibwira Danyeli, iramubwira iti we Danyeli, genda ubwire umwami, genda ubwire umwami izi nzozi. Imana ibwira Danyeli, Danyeli aragenda abwira umwami inzozi. Iyi nkuru ya Danyeli rero, uburyo Danyeli yasobanuye inzozi uko zivuga, uko byagenze, nuko nguko rero Danyeli yahise agenda agera imbere y'umwami, aramubwira ati rero mwami, dore inzozi warose, warose igishushanyo kinini, icyo gishushanyo kinini gisobanuye ubwami bwawe, rura rubuye runini warose bisobanuye Yesu Kristo, dore uko izi nzozi zisobanurwa. Ubwami bwawe we Nebukadinezari bugiye kuvaho, aribwo ubwami bwawe, aribwo uyu mutwe w'izahabu bugiye kuvaho, hajyeho ubwami bwa umwana wawe Berushezari, ubwo
ubwami bw'umwana wawe Belushazari nibuvaho, hazajyaho ubwami bw'abamedi n'abaperesi. Ubwo bwami bw'abamedi n'abaperesi nibuvaho, murabizi ko Roma yategetse isi yose, murabizi ko ubwami bw'abagereki bwategetse isi yose, murabizi ko ubwami bwo muri Egiputa bwategetse isi yose, murabizi ko ubwami bwa Hesuwerusi bwategetse isi yose. Ngo nuko ubwo bwami bwose butegeke isi yose buzavaho, ngo nuko hazabaho ubundi bwami bw'amano y'ibyuma n'ibumba. Iki gishushanyo cya Nebukadinezari, amano yacyo ni yari amaguru yari ibumba, amano y'ibyuma. Ubwami bw'amano y'ibyuma rero ni ubu bwami turiho ni ubwami bukorera hamwe. Urumva na amano yivan amano n'ibyuma, ni ukuvuga ngo amano y'ibumba n'ibyuma ni ubwami bw'abirabura n'abazungu. Ubu bwami bw'abirabura n'abazungu rero bukorera hamwe. Ubu bwami rero ni ubwami bw'amahoro n'umutekano n'ibyishimo n'umunezero n'ifaranga rimwe n'isoko rimwe n'idini rimwe. Ni ukuvuga ubu bwami rero ni ubwami bwunze ubumwe bw'abirabura n'abazungu bunze ubumwe, bakorera hamwe, bakora bimwe nyine, umutekano umwe, idini rimwe, ifaranga rimwe, isoko rimwe, mbese bahurije hamwe. Ubu bwami turiho rero ni ubwami buyoborwa na Antikristo. Ubu bwami bwa Antikristo rero buhurije hamwe nibwo Yesu azakuraho. Ubu nibwo bwami bwa nyuma. Jya umenya wowe urimo kunyumva, menya ko uhagaze ku bwami bwa nyuma. Ubu turi ku bwami bwa nyuma, harimo kumanuka ibuye rinini rigiye gusenya ubu bwami, noneho iryo buye rinini rikazahita rikwira isi yose, bukaba ari ubwami bwa Yesu Kristo. Ririya buye rinini rero rigiye gukuraho ubu bwami bwa nyuma ni ibuye rya Yesu Kristo, ni ubwami bwa Yesu Kristo. Murabizi ko Yesu ari buye ryanzwe n'abubatsi, ahubwo ribi buye rikomeza imfuruka. Ririya buye rinini rero ryahagarikije, ririya buye rinini ryateye ubwoba Nebukadinezari, ririya buye rinini ni ibuye rya Yesu Kristo ririmo kumanuka rigahita risenya ubu bwami bw'amano y'ibyuma bw'ibumba, bugahita busenya ubu bwami bw'amaguru y'ibyuma n'ibumba, bugahita bushwanyaguza aya mano y'ibyuma n'ibumba. Noneho rero iki gishushanyo cya Nebukadinezari cyose kigahinduka umuyonga. Ubu noneho iri buye rigahita rikura rigakwira isi rigategeka isi yose. Iri buye rinini ni ryo Yesu Kristo. Gukwira isi rero iri buye impamvu ryahise rikura rigakwira isi, ni uko ubwami bwa Yesu Kristo buzategeka isi yose, kandi ni ubwami bw'iteka, ni ubwami butazahanguka. Muratumirwa muri ubwo bwami. Amina.